This? What is this? Bishobora kuba biri kugenda byisubiramo. Ahangaha akaba ariho havuye insigamigani yitwa ngo kwiraza i Nyanza. Ubundi muri make, kwiraza i Nyanza ntabwo ari bya bindi umuntu umubwira ibintu azi, yarangiza akagusubiza ibintu asa nk'ubica ku ruhande kandi ari kukujijisha uzi ko ibyo bintu abizi. Ngo ahubwo kwiraza i Nyanza byaturutse ku bayobozi bose b'igihugu ngo ba kera, ngo ubwo babaga bafite inzoga bazishyiriye umwami kuzimutura, ngo kubera ibyana by'iyo minsi byabaga bifite amata yagera hirya iriya, iyo abantu bamaraga guturira umwami, ngo bashakaga ikintu gituma batava aho ngaho, ngo bakagumya bitarashisha aho, bitarashisha aho, ngo bashaka uburyo buri bwira bakiri i Nyanza. Ngo ubwo abayobozi bakagumya kwicisha hirya, bisirisimba, bikatisha za Nyanza aho ngaho, ngo kugira ngo buze kubiriraho, baze kureba ibyana by'aho ngaho i Nyanza bavugaga, babiraraho, barara bibomorera. Ngo ubundi aho ngaho niho nyirizina havuye umugani cyangwa insigamigani yitwa kwiraza i Nyanza. Neza neza nk'icyabaye kuri meya, ngo n'ubundi wa mwana bari kuvuga ngo yabomoye, ngo bishoboka ko uwo mwana ngo ashobora kuba akomoka kuri sekuru ry'abo ngabo, ngo kuko abo bana babaga ari beza. Uyu mwana ubundi ngo mu bintu by'aba slay queen bakabaye bamwita meya wabo, umwamikazi wabo. Ngo kubera iki rero? Ngaho Shaddyboo yikaragiye kuri za Instagram azunguza amannyo, ngo nta na rimwe twigeze tumubona byibuze yicaye no ku ntebe ya mudugudu. Ngo ariko ubundi bava ku bana be nka batandatu amaze kwibyarira, no ku myaka ye nka 47, ngo aracyafite ubushobozi bwo kwegera intebe ya meya, akayicaramo, akanifotoza amafoto, agatereka kuri za Facebook. Ngo hari n'abantu bakomeje guhwihwisa ko ngo uno mukobwa ngo hari ibibazo bimwe na bimwe byo mu karere yagendaga yisubiriza, ngo dore ko meya yavuze ati: "Fata n'iyi kashi, n'ubundi ubu meya ni ubwanjye, tuzi utunganirwe mwana w'i Nyanza." Ngo muteye wawe ntabwo nawihanganira. Amakuru dukesha i Nyanza, twikurira ku bamotari, ari kuvuga yuko ubundi uyu mumeya ngo ntabwo bamufunze ngo bamukure ku bumeya, ahubwo ubumeya we yari yarabuturumbutseho kera, yaranabwanze, avuga ati: "Ahubwo reka nshaka uburyo nakwikikira nijyane n'iki cyana muri za Vietnam ngisyoke." Ngo nibwo bamenye yuko meya ibintu by'ubuyobozi yabyivanyeho, ngo ahubwo yibereye muri procédure zo kwifatira icyo cyuki akakijyanira muri za Vietnam, ngo iby'ubumeya akabihara. Ngo amakuru dukura i Nyanza ari kuvuga yuko uyu mukobwa atari meya wenyine yemeje gusa, ngo ahubwo uno mugore ngo yemeje n'umugabo we bishakaniye, ngo ubwo yamaze imyaka 4 ngo amubeshya yuko yiga kaminuza, ngo ubwo umugabo akikoza hirya no hino, akirya, akimara, agashaka aka minerval ngo arihirire nyiramwiza, kumbe nyiramwiza amafaranga ngo yigira kuyaryohamo za Gisenyi. Kera kabaye, ngo imyaka 4 yarashize, baramubwira ati: "Diporome wigiye irihe, kuko ari kutwereka izo kaminuza wize, ngo za diporome ufite?" Ngo umukobwa arangije arabareba, arababwira ati: "Namwe ndabemeje." Uwo mukobwa yarabitegereje, arababwira ngo ntabwo amashuri ariyo yonyine ashobora gutuma umuntu abaho, ngo ahubwo ni umukobwa ufite ubwiza buhagije nabwo bwamubera carrière. Ngo n'iyinnyo y'uruhehemure ngo umuntu Hey, y'all, come look at this. Ni no abantu Digidi, muremeranwa muremeranwa. Iyi Self service. Ni serviette rwose. Ariko ubona hari n'abatazuzuza. Ntabwo se asa. Nyine aho niho abantu niho Shyiraho niho ushaka ibiryo. Umva. Nabishyizeho, birahagije. Umva rero mubwire, wenda mu nyongeze n'amafaranga, ariko mu mpaka mu misahane. Sasa ni no mwa bantu. Wenda mu magasiniya. Oya, niko na washyiraho igiciro. Mu magasiniya, mu magasiniya. Isahani ramaza, isahani ni ntoya ra. Oya, umva, ndafata iyo ngiyo iriho hasi y'ibiyiko. Tumuha akadishe gatoya se gusa kakabaga. Oya, ni mu magasiniya. Kabangaho aka kadishe. Kose ko kajya mutuye. Oya, reka noneho, reka nkwereke. Akadishe kabangaho. Kubera ko ari ubwa mbere, reka muhereze uturune, muzanire ka gasiniya k'umweru. Mpereza, mpereza. Mpereze isahani aho, nanjye ngira. Reka none. Uyu muceri no ariko uraryoshye. Kuryoha gusa. Uravuga ibyo kuryoha, wari wawurya wowe? Wabonye ikijumba se? Bamwe b'umunyu. Mvanze. Ndabona n'imvange. Izi mvange ariko rero uzimenyereza abantu mu gitondo. Ariko hano agasini kari kanahari. Kasini kari gahagije. Ntereza. None se mano kuzanye sini yimwe? Sini yimwe? Kunzanye ibyo boss anumye se. Buriya rero papa sava nkwigishe. Tutazanye na Ndimbati. Nawe se urashaka isini? Yego. Wese si umuntu se. Nguko ko ntabwo ngenda umuntu ariko tuvuye muri siporo. Niko. Ndimba. Reka buriya abantu dukora siporo. Ndimba bari bavuze ko yego. Akazu gato kagiye kuryuka. Muzanira agasiniya nawe uyu. Papa ibintu byo kuvuga ngo akazu gato sinzi ibyo ubutangiye kuvuga. Mbese nibyo gutanga. Numva. Buriya rero papa wezanira undi agasiniya. Papa sava nkugira inama. Buriya twe tuba twaragenze. Papa sava ndebera akana mbaye. Wamuzaniye agasiniya arashyira. Wanzaniye ko baba bari usaba. Nese nibyo gucyura. Ese wowe ni wowe byishyura cyangwa ngo si uko mbirya nkabimara. Ni wowe byishyura ra? Akantu kaba gafite umwaga n'umururumba wowe ibiryo hano witukana mwihorere niko yabaye uriya muhungu. Papa sava rero nkugira inama buriya abantu twe bagiye bajya mu mahanga icyo bita save service nyine urayumva save service ugomba kuba waravuye mu ishuri mutarabyiga. Ntabwo bari barabyize. Save service nyine save service uri kuyumva save service Save service ni ukuvuga ngo ni ibintu bisobanuye ko ugomba kwiyemeza nyine abantu bakarya bagahaga. Urumva kuko ahubwo ongeraho akantu yari atangiye kuvuga ngo akazu gato wagira ngo ibyo byo kuvuga ngo akazu gato niko karya ubwatsi. Iyo ise ko ari cyo gushyiraho amacupa neza. Umuntu iki cyo gushyira amacupa nazi hano bakogereza imbi iki ni cyo ugasanga umuntu icyangombwa si uko umuntu abijya akabima. Ugasanga umuntu ariko kuki mukunda gusuzugura abantu? Nese bibwira ko ubutanazi kurya kwe. Tanazi mumenyere save service kabisa. None se muzane izindi nyama ebyiri. Inyama twababwiye ko ari ebyiri. Bazane izindi nyama kandi bamaze inyama ni ebyiri. None se utagira indi wongeraho. Inyama ni ebyiri. Hanyuma se umuntu azirengeje akongera amafaranga. Yashyireho imwe ni 1000. Igihombi cyose ariko uribwira ngo uzanya agashya noneho ukagira ngo shyira mu gaciro. Mutwaze bajye kwicara hariya hirya. Aho surana nagutwaza. Hanyuma fanta no kwigurira ni 1000. Arya wavuze ngo ubu ntacyo kunywa kiriho. Cyo kunywa ni ku ruhande rwawe. Ko fanta ni 1000. Hanyuma umuntu akaru uturyo tungana gutya icyo kunywa ntikitariho se ku 3000. Komeza ushyiraho ibiryo biracyari ku 3000. Save service itagira icyo kunywa se ndumva byumvikanye. Nuzaya mata. Ubundi ko mbona inyama zisigari ari nyinshi buriya murabona abandi bakiriya. Nishyuriye babiri. Nishyuriye babiri. Hanyuma ubwo muduhe icyo kunywa ungarurira 2000. Urangarurira 1000 ubwo nibi fanta nangahe? Tanazi se urabona ari tanazi se 1000 se? Ndakugarurira 2. Urangarura 2. Mugende rero muberekeho bicara ari. Ubu nama daimoni barimo. Ariko se byo birakureba ko ari wowe urinda kumbwira ngo ndabimara. Ibi ni ibiryo umuntu w'umugabo atamara. None se umugabo bivuze ko nakohoye. Ariko iyo muvuze ngo izo aho ngaho reka tuhashyira abandi mwe ni mujye hariya muri iriya zone ya ruguru. Hari abandi bakiriya muteganya ko mbona inyama ari nyinshi. Akose by'inyama. Uri kubaza inyama teka hano. Ngo hano hari abandi bagiye kwicara. Nzanira. None fanta wowe. Iyi. Yewe ni sitoro. Wowe. Iyo. Coca. Coca-Cola. Ugavuze iyihe? None se zana sitoro na coca. Mujye hariya. Hey y'all, come look at this. Nutampereza ikibuno nka urabona uriya muhanzi wo hanze bita ngo Nicki Minaj. Nicki Minaj. Uriya rubuno rwose aba afite ukuntu ahagarara rukagira gutya, nirwo nshaka njyewe. Noneho nta nubwo nshaka gusa na Kidomani. Ushaka ikidigadiga muri make, rasa ku ntego, vuga uti igihe nshaka ikidigadiga. Kinini kinduta. Ufite ibiro bingahe? Ufite ibiro bingahe? Ubwo nabyo murabipima. Wowe ngo ushaka ikimeze gite? Haguruka turebe. Hindukira gatoya gutya. Simbona se kiriho? Oya, ntabwo Bano nshaka baba baje ikibuno kingana kudushinyagurira. gutya. Shaka noneho ikibuno kinini, kandi apana bya bindi biba bimeze nk'ibizeru gutya. Ushaka igitanzaniya muri make gisa Kimeze n'icyegutse. fresh Icara. kabisa, Wowe cyegutse. ukeneye ikimeze gite? Murakoze muga. Ngewe rero ndakwinginze, icyifuzo cyanjye ucyumve pe. Ndashaka ikibuno kinini, urumva, kinini muga, cyoroshye, ku buryo ninzajya ntera intambwe ebyiri ikibuno cyanjye kizajya gihita kimaze gutitira nk'inshuro eshatu. Ufite ibiro bingahe? 58. Urya akabenzi? Oya. Urya amasamaki? Ibihaza? Courgette na concombre? Yego. Icara. Murakoze. Muga, njyewe ndashaka Mbese iki ntabwo nari nakubaza. Mugende gakeya, muje gusaba serivisi, mudutware gake, hano bari kwandika ibibazo byanyu. Turi kugendera ku murongo. Mubanze Ngaho noneho wowe si madede? Ndakuzi se ko wananutse wa mugani wawe? Okay, vuga, ushaka ikibuno kimeze gite rero? Njyewe rero nshaka ikibuno, urumva, ewana kwa kundi umuntu aba abona mu nda ari hatoya, ufite njye ntabwo nshaka kinini cyane gikabije, ariko nyine hakaba hariho utuntu, urumva, hariho utuntu tw'udupi hano ku mpande, umeze ukuntu uteye neza. Ubwo arashaka Ikindi amatari. Ni ukuvuga ngo Amatari. nkumanure nka gitari iyi ngiyi, iki Ewana, iki y'igisanduku. kabisa. Mbe ni akantu kanyorosheje ku buryo umuntu azandeba akavuga avuga ngo uko ntambuka ngenda. Uw'igisabo ninde? Ni wowe w'igisabo cyangwa Ni njyewe, ni njyewe None se ko w'igisabo. wavuze ibyawe wowe? Igisabo cyangwa igitunguru, ibintu Oya, byose njyewe ni bimeze gutya. igitunguru. Igitunguru. Njyewe igitunguru. Wivugira ibintu n'igihe wabanje. Njyewe ni Nacyo igitunguru. turakora nawe kubishaka. Njyewe ngira Hano ibibuno biremera, ibibuno biremera. Icyo njyewe nkeneye ni iki? Ni uko buri muntu wese agomba gucanga, murabizi ko ari mu 200. Twaje. Murabizi ko ari 200. Turanayafite. Njye digidi, nushaka umbaze 300 ndayaguha. Humura. Ariko Njyewe nta nzara y'amafaranga yanyu mfite. Icyo nkeneye ni ukubaha ubwiza, mukagenda mukagira nk'ubu kuba Ariko wowe uzi ufite imyaka cumi n'ingahe ukaba utujuje ibiro 60, ndagupompa nze nyidubure nyipurize, ubundi kigende kizamuka, ibiro bizamuka. Ariko uzi no gutambuka muri karitsiye ntihagire ukureba. Oya, si nicyo. Buriya n'abantu b'abagabo kugutereta baravuga ngo ni akana, ariko hariya ndagukuza ngipompe kizamuke, kibyimbe kizamuke bo. Ibyo ni byo dushaka. Aha. Umuntu azajya ajya muri shoka. 21 ibiro gusa, si bafite nka 30 na bingahe n'inusu. Njyewe oya, ubwo mperuka kwipima nararwaye byari nka 50. 50, uragupompa ngo ushyireho veni bibe 70. Ubwo se Ubwo nibwo ubwo uraba ntabwo ugize uzarya. umutamiro. Wowe humura, uya ndamuha 70 bo. Wowe wasabaga ngo tukigorore, tukigire gute? Mukigire neza, akapana cya kintu kiba kimeze nk'ikizeru gifite uduta.